Turi ku gitondo cyo ku wa gatandatu, ku munsi w'umuganda. Turaza gukurikira match ya Visit Rwanda, Arsenal, Bukayo Saka, my husband. Tugiye no gukora ubukwe noneho. Nande? Na Saka Bukayo. Ninde? Saka Bukayo. Okay. Ni umusitari se? Tugiye kuza gukurikira match uyu munsi ku wa gatandatu. Okay, twihute. Uriya mugabo ko amafaranga agucitse none kutumye agenda? Ntabwo amafaranga aruta abantu. Kandi ariko wari wamukingiranye, wanze ko ataha. Sobanura impamvu. Ndashaka kugaragaza ukuri. Utonde, kumbe imenya impamvu sha. Umwana yabonye idolari, arebye iyero. Uriya mukiriya yaranyeretse MoMo yari iriho 475,000. Ndabeshya, Shema? Noneho uyareba MoMo, abona MoMo irabyibushye no ku ikofi. Abanyaruhengeri ni babi pe. Arashaka no kumva. Ni babi, ariko baba bafite icyo bitwa ikofi. Urakareba ukabona ameze nk'umushumba w'icyango. Umva, ndashaka ko Ariko mu munsengera mufuka we mwese. Banda vana ubwiza aho ngaho. Hano ni kwa Pastor Kim, wowe aha ni kwa Godfather. Ndashaka ko bansengera. Itonde mubwire nyine. We wabonye ikofi urasara, uri kumwe n'umuhungu mwiza wari wagukunze. Cyakora Shiba azi gucuruza. Umva, reka Oya, abantu ntabwo bose nabikora. muri hano mumvugira ngo Shema, amen. Shema, amena y'icya ni kwa Pastor Kim. Ahubwo wowe ufite ikibazo cy'umushyukwe mwinshi. Iminsi 2 batakurongora, ejo ari kurwanira n'abapede abagabo, abakobwa ukabarwanira nabo abagabo. Intambara yawe y'abagabo y'ejo yari imereye nabi. N'intambara ya kabiri, uriya mugabo yasohokanye n'umukobwa, urabatandukanya, umukobwa arijyana. Ndabeshya? Wowe ntiwabibonye? Wowe witonde, nonzanye kwa Godfather. Njye sinzabeshya, nzazira ukuri kwanjye. Nitwa Miss Jessica Lopez, umunyarwandakazi uvuka i Nyamirambo. Njye sinjya mbeshyera umuntu. Dore turicaranye nguyu. Ubwo yakoze amakosa ejo, umugabo, abagabo bose yari yabakunze bose, akabemerera kubaha. Noneho uyu mukobwa afite tekinike iteye ubwoba: arakujyana, yamara kugukura byeri, wamara kuyimugurira, agahita aguta, agahita asanga undi. Naheko nanjye urankurira. Twese tukanywa. Nicyo ngukundira. Ngurira akabari kose, ngewe mfite impano. Ikibabaje ni uko Mfite impano ubima. idasanzwe. Kuki ubima? Mbahaye udashaka gukizwa, ngewe nkarekana n'abasede benyide bose bankubitiye kuri ka Godfather. Oui. Ndatabaje. Nirukanye abadayimoni yose ashaka kumbangamira mu buzima bwanjye no mu maguru yanjye. Noneho ngiye kukumurikira noneho imideri ntakweretse. Warambwiye ngo ahantu mba ni habi, nimumvana ahantu mba. Noneho nimba hatarabashimishije, hano hariho nuza Karimu, Karimu Jessica, Karimu ndagukunda wowe. Biju ari hano, umwana nuza arabura, nuza Jack. Urumva na ba Nesa ntabariho. Njye amarira ndira ku bwanyu, nkarara amajoro mbareba, mukanga kunzamura. Noneho telefone bamvaniye Dubayi, buretse noneho mpite nkatira noneho na shop nuza Rujama Shop, mpite nkatira noneho nanasengeshe n'iyi telefone, mpite nyireka. Iyi phone bankuriye Dubayi yakuhasi, nta network ifite. Wansabye ngo nzamure account yanjye, mfite views zishoboka. Noneho ndanatabaje mwese, mumvane kuri iyi akwasi mwese. Nta network mfite ngo nzamure, mumenye uwo ndi we n'uwo nshaka kuba we. Noneho sinzikorera agataro muhari. Erega baragusweye cyane kandi urabigaragaza, ukina amaporono. Yego. Abagabo benshi bazi umupuri wawe. Usigaye wimana. Ariko ibyo bintu byose byanahinduka nkanawufunga. Wimana. Nashyiraho n'ingufuri. Iyi telefone ntabwo nyishaka, iyi akwasi. Godfather nakwifatira umukobwa, akunda abagabo nk'urukiko. Nimba hari uwandongora ubu tuvugana mitemfa, nako uwansambanya, sorry. Video ya Pokino y'abagabo, mwari muri bangahe harya? Twari batanu. Uri umukobwa umwe? Ndi umugore umwe. Bari kukurongora ari batanu? Ese kuki unyita umukobwa kandi Oya. nari Nsubiza. isugi? Abantu batanu bose baragusweye? Gusa se. Mu izina rya Yesu. Hasi mu video ntabwo zagiye hanze, ntibizi ariko. Mundaba bibaza yuko njye, itonde, ziba Godfa.